guys, ndagira ngo mbere ku buryo ushobora gukoresha internet y'ubuntu bitagusabye ko ufite wifi. Ugomba kuba ufitemo application yitwa XTM5 nk'uko muri kuyireba telefone yawe ukayifungura. Ushobora kuyifungura XTM5 uyikora kuri Play Store, ugategereza ko ifunguka. Notayisi hariya ntabwo uhitamo leta, naho ugafungura application yawe ugakora start ya kids connected. Hano ni uguhitamo igihugu ugomba kuba uri connected, hano ni uguhitamo icyo wifuza guconnecta, ariko aho ngaho kuko connects kuri all bundles zose nta kibazo, nawe ugakanda ugategereza. Urabona ko iri waiting for receiver. Urabona ko connects muri United States. Wi-Fi or data, kandi iyo box n'uko igureka wireless zose ndetse n'izindi access zose zifite internet zikwegereye zishobora kuba zifunze. Urabona ko igiye kuba connected, usibye ko harimo akantu kose gake, ariko bino by'isaha atangiye kubara ziri kugenda zizamuka. Gusa ngombwa ngo simukadi ya MTN gusa simukadi yose kuri application muri phone irakunda. Mbibutse iyi application bayita XTM5, ifite logo imeze gutya. Ngira ngo nawe yagufasha mu gihe waba ukeneye bando ndetse na internet utiriwe uyigura. Ushobora kuyisanga kuri Google Chrome cyangwa se kuri Play Store. Mu gihe wanditsemo ijambo XTM5 ukayisakisha ukayinstara, ubundi bikajya bikorera kwawe. Nanjye muri telefone ni kuri register ku buryo bitari gukungora, ku buryo every time nzajya mfungura nka telefone nkaba mfite internet bitansabye kugura bando. Urabona ko application yacu imaze kuba connected. Uraza kubona ko agafunguzo hejuru kamaze kuzamura notification ahita aza kuri Google. Urabona ko batangiye kuza. Urabona ngo ushobora gukora ikintu icyo ari cyo cyose ukagifungura, nuko agafunguzo kahise kaza urabona ko nta message za WhatsApp ziza kuko namaze gufungura iriya application. Nako n'amamovie kuri YouTube arafunguka nta kibazo. Zamura umutwe ariko maze ari ufite ibizunga mukuntu polisi mucaho. Tange like ndetse na comment, wandike muri comment section ikindi kintu wifuza.